ndabashuje mwese inshuti z'Imana n'ubuzima mbifuriza amahoro y'Imana ni byiza byose umurema atanga ubuzima ibyishimo ubukire n'intsinzi byose ibyiza umuremyi ahereza abandi namwe ntabasheho abibahereze kandi kugira ngo twese tunezerwe ni nacyo cyazanye umuremyi hano ku isi nicyo cyazanye Imana hano ku isi ni ukugira ngo tugire ubuzima ubuzima burambye kandi bunezerewe ibindi byose byagiye bizanwa n'ibindi bintu ariko icyo Imana yadushyiriye kuri iyi si ni ukugira ubuzima kandi ubuzima buzima ubuzima bunejeje ubuzima bw'ibyishimo n'amahoro aka kanya rero none nongiye kuganira namwe kubera ko mbona ko ngombwa ko tuzajya tuvugana kenshi tukaganira ku gikwiye gukorwa icyo twagakoze tukungurana ibitekerezo hasi aho ngaho rero dufite aho ibitekerezo niba ubikunze ujye ubisangiza abandi ntacyo bimaze ko waba uri kubyungukiramo ariko umuturanyi wawe akagira ikibazo ntabyo uzi kwenda ku uwo mwana w'umuturanyi ariwe wari kuzawe cyangwa akaba yagufasha mu buryo cyangwa ubundi ni ngombwa rero ko twese tuberana urugero niba byagufasha uko byagufashije si nkubwiye ngo ubigire gute kandi ntugacike intege ngo nabibwiye runaka ngo arambwira ngo ibyo biriya bintu ni iby'abarwayi aho ngaho rwose ni ukuvuga ngo ntacyo aba azi ntacyo aba yiyumvira byaba ngo byiza umuretse ariko nanone ntucike intege ukabwira n'abandi kuko umuntu wumva ko bisaba kurwara kugira ngo ube wabura ubuzima aho ngaho nuko ntacyo aba yarumvishije ku buzima ntago bigisaba kurwara akanya gato nk'ako guhumbya usanga indwara yarakwibitsemo ikagenda igakomera igashinga imizi ikagira gutyo umunsi umwe ikaba iraguhitanye ikaba irakurangije ntago ari uko kwa muganga babonye indwara mu by'ukuri karibwo uyirwaye ushobora no kumara imyaka 20 uyikora ukora iyo ndwara ku mwaka wa 20 akaba ariho indwara ikugaragura rimwe na rimwe ntibanayibone rimwe na rimwe bikitwa abarozi nabonye n'ubungubu abantu benshi bakiri muri ibyo ngombwa kuntu yapfuye rwose ngo baramuroze ukuntu bapfuye baramuroze ariko ntabyo uzi ntabwo yisuzumishije ntamusuzumye ngo amenye ibyo ari byo ntago ari uko ntemera amarozi bibaho rwose umuntu yakoroga ariko kandi biranashoboka hari indwara zica ukagira ngo ni amarozi indwara nabonye cyane ni indwara yo mu maraso kanseri yo mu maraso ntumenye ukuntu umuntu agiye hari uwo twakoranye rwose yagize gutyo umunsi umwe ajya no mu kazaraza bari bamaze iminsi bamwinuha ngo uwo mutwe uhora urwaye umutwe urwaye n'uwiki buri gihe umutwe urwaye umutwe jya uza mu kazi ntabwo ibyo ngibyo twabishobora ntabwo twabyishinga umunsi umwe nyine araza yitura ku mukecuru yakoraga niwe ahamagaye ambulance iraza ziramutwara zimujyana kwa muganga bamugejejeyo ahita apfa bamaze gutora ibizamini babitsuzumye nyuma babibona ko yararwaye kanseri yo mu maraso kandi yarabimaranye igihe urumva rero n'inaha ngaha ndavuga muri ibihugu by'Uburayi naho hari igihe indwara bayibona batinze ni byiza rero ko nanone umuntu yihutira kurwanya indwara kurusha gutegereza ko yaje kuko igihe yaje irakugarika ishobora kugukorera ibintu bibi cyane tutarabona aka kanya rero nanone hari ikintu cyatumye mbasha kumva ko ngomba gukora video kuri iki kintu umwana umwe w'imyaka 17 umwana muto cyane afite urubuga atangiriraho ibitekerezo nkatwe twese ejo bundi rero sinzi ukuntu yavuze avuga ukuntu papa we ari umuganga w'amenyo baba baramurebye bata papa we ni umuganga w'amenyo ukaba afite amenyo y'umukara kwa kundi rero YouTube isigaye imenya Google isigaye imenya ibyo tureba byose irangiza inyohereza ku yindi link noneho igaragaza uwo mwana asubiza abo bantu bose bamubwiye ukuntu amenyo ye asumuhondo kandi akaba ari kubabeshya ari kubifatira yuko nyina ise akora umwuga w'amenyo noneho rero umwana namukunze cyane umwana nakunze bitangaje atumva rero mbabwiza ukuri ati se kuki mutatekereza yuko papa ari nyine kuko ari umudantiste azaka akamaro k'amenyo azi ibishishura amenyo bikayangiza noneho akaba yarambwiye ko ntagomba kujya kwirirwa nikobora amenyo ni biriya mwirirwamo yakobora ngo murayoza ngo murayagira umweru ngo murashaka umweru we rero aravuga ati ntagari iyo gahunda
njyewe ubwanjye narezwe n'ababyeyi bamperezaga ibintu birura cyane buri gitondo kugira ngo ngire ubuzima. Nimureba yamenyo yanjye ntimureba ukwasa, nabikoze mbizi. Ni papa wabingiriyemo inama, ababyeyi banjye umwe ni umuganga, undi ni umufasha, ni umuganga w'amenyo, undi ni umufasha, bandeze gutyo bandera bubaha ubuzima, bubaha ibyo bampereza, nta kujya gukoresha ibyo byose mwirirwa mubona ko umuntu agomba kugira amenyo y'umweru kugira ngo agire ubuzima. Ati ndetse buri gitondo bamperezaga ibintu, imvange mpita ntekereza imvange za Jane z'umutobe mpereza abana, ndavuga nanjye niyo bazajya bamvuga. Ariko nanubwo byatinze, nanone umwana wanjye yaje kumbwira ati ariko uzi ko ku ishuri bavuze ngo abandi bose bahora barwaye, ngo ariko twebwe ngo ntabwo tujya turwara. Babihuje kubera ko hari igihe bigeze kuntumira barambwira ngo kuki utajya uha abana ifunguro rya mu gitondo. Ngayo rero ngo uko ngeze kuri ifunguro rya mu gitondo, nuko barampamagaye bati kuki udaha abana ifunguro rya mutondo. Ntifunguro rya mutondo ndaribaha ry'ubuzima, ntariko iryo bashaka, si iryo nshaka kubaha nanjye, kubera ko nzi ibibazo by'ubuzima bafite, ndabibatondagurira, ndababwira ukuntu iyo barwaye nta mafaranga mpembwa, kandi nkeneye amafaranga yo kubatunga no kuriha byose. Ubwo nyine ndabasobanurira, nyuma nyine ubungubu nibwo bamparejerezo bavuga bati nyamara abana bose twagiye tubarwaza muri iki kigo ariko abawe ntibigeze barwara. Mpita mbihuza n'ukuntu abanjye rwose bari hari abana nawe umuntu nahuye nawe afite imyaka irengeje 30, na ambwira ko ati rero niba abana be baravukiye amezi 6, ni ukuvuga ngo rero bazajya bahora barwaye kunyange ubu ngubu mpora ndwaye, numva ubwoba buranyije. Nibwo rero nafataga ingamba zo kubakomeza iminite, gukomeza ubudahangarwa bw'umubiri wabo. Epi byaramarashije, byagenze neza, ntibazagushuke biriya bikoma, iriya mafarini hari abo bikunda ariko hari nabo bidakunda. Ni ukuvuga ngo ifunguro rya mu gitondo ni wowe ugomba kureba umunsi utangiye nabi, uba wabyishe cyane, utangiriye ku isuka. Narabonye n'ibintu byose bisigaye bibamo isukari, sinzi niba mwabonye, muraza kubona aho mbereke inyama ugasanga inyama zirimo isukari. Nta kintu na kimwe kitarimo isukari, none ukayongera kuyitangiza umunsi, ni ukuvuga uba wabyishe cyane. Ntuzatangize umunsi wawe isukari, niyo yaba iy'umuneke, ndabikubwiye. Umuneke niwo ushaka kuwufata, ufate mu masenkeri, kuko niwo ufata mu gitondo. Inzara uraba uyihamagaye, uririrwa n'inzara itabaho. Kandi gahunda yo kugira ngo ugire ubuzima bwiza ni uko udacokoza insulin. Iyo uyicokoje uba igisukari nyine, ugendamo isukari, isukari igahora ikubazwa buri kanya, irindi isukari ya mu gitondo. Ikindi kintu mwakagombye kugabanya ni amafarini. Ifarini ya kera hari murumuna wageze amaze atasikose ifarini ne debure buri asingano awe ni ingano, ariko ubu ngubu muri iyi kugira ngo uzabone ingano nyazo zikirizo barazihinduye. Kuva bazihindura zimeze nabi cyane, ukuri ubu zigenda ziba umweru, niko zuzuramo ibiduteza ibibazo. Kugeza ubu ngubu kuri iyi saha abantu benshi bagirana ikibazo n'ingano, kujya kwituma bikaba ikibazo, ugasanga turagugaraye mu nda twese, tugiye kuba abantu bari constipé bafite impatwe. Kandi burya ndakubwiza ukuri, iyo utagiye kuri toilette umererwa nabi, umunsi wose wirirwa nabi, mu mutwe ntihakora neza. Umuganga arabivuza, bivuga ukuri, iyo mu nda bitameze neza no mu mutwe ntabwo bikora. Ni ukuvuga ngo rero twitondere amafarini, ayo mafarini ari kutubyibushya, ayo mafarini ari kuduteza ibibazo by'ubuzima. Hari abo bikunda, niba uyafata ukabujya kuri toilette ntacyo mvuze, ariko niba guteza ikibazo uzanareba uyahagaritse icyumweru. Ashobora gukora amachallenge yo kuvuga ati reka mpagarika ifarini icyumweru ndebe ko ntakimarira. Nubona hari ikihindutse mu buzima bwawe, ubwo uzamenya icyo wibwira n'icyo gukora. Nubona hari ikidahindutse, ubireke. Ibyo bikoma bisigaye bibyimbisha abantu inda, bisigaye bitamera neza mu nda, umuntu areba ikindi kintu yafata. Wafata iki? Wafata umutobe. Umutobe hano tugwa neza, kandi ufite ubuhamya bwinshi hano, bwinshi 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 cyane bwo ku mutobe. Nyabuna, niba ari umuntu uzi ugomba gatobe, mujye mumubwira. Nanjye ndahari kugira ngo mbafashe. Hari igihe ntaboneka hano kuri YouTube, ariko mpora ndi mpari kugira ngo mbabwire icyo gukora, kubera ko nabinyuzemo, kuko nabiciyemo, kandi ndabikora bibaho. Ibyo mbabwira hano
nibyo mba nasomye, nibyo mbamo, nibyo kazi nkora, ni ibintu ubuzima bwanjye bwose mpora niyungura rero bambifite kandi niyemeje kubisangiza abandi kubera ko iby'Imana yankoreye muri aka kazi muri uru rugamba nahoze mbwira umuntu n'urugamba ndiho kubera ko 2027 bizaba bikaze tuzaba dufite indwara n'indwara tuzaba turwaje benshi aho kugira ujye kubyigana uzira amakoma wihase n'amafarini wiroshyemo nyabuna ubigabanyije nibura twazabasha kufata abo ikirere cyamereye nabi ndetse nabyo umuntu yagira icyo bikorahuga ese kuki utakimuka ukajya gutura mu giturage hari icyo bitwaye ntacyo bitwaye nabyo niba ubishoboye va mu mugi imodoka ziranduza ikirere kiri kwandura n'ubu ngubu mu Burayi bwose batangaje ko nta rubura tuzigera tugira kubera ko nta bukonje tujye kubera ko ubushyuhe ikirere cyarashyushye twaracanye kwa twarahatwitse wa mugane ryatwika ryageze Burayi batangaje ko bimeze nabi kuva rero ntago byoroshye hari inyamaswa ziri kudusaba ko twongera tukazihereza ibyo byampama urusipore nari gushira kubera ibyo bintu byose ibyo bintu byose icyo kirere gihumanye n'icyo byose ariko twitaye ku mubiri wacu nibura ibyo tujyamo twa dufite andi mahirwe twagakoresheje byaba rero ari bibi cyane ko ibibi ari byinshi noneho natwe tugafata tukiyongerera nyamwongera bibi rero bamuvuze neza mu Kinyarwanda ntago ari twe tugiye kuba nyamwongera bibi ibibi birahari bihagije birahari mu byo duhura nabyo mu nkingo duterwa ndetse no muzo bahabana ariko two kubyongeresha noneho tubagaburira ibiryo bidafutuse bidafite epfo na ruguru ngaho utangije umwana ibikoma arakwerese ko atabishoboye cyangwa ntabasha kujya kuri tuwarete ngaho mutangije umugati nyabuna twisubireho ngaho rero mugira amahoro urakarama.